Urabizi, nkunda ibibuno. Ese urabibonera inyuma cyangwa urabibona mwagezeyo? Ah, njye nkunda ibibuno, warabibonye. Eh, natwe turayafite. Ibyo biriya bintu, ejo bundi, buriya ejo bundi wambwiye nabi, nkubwiye ngo nkunda ibibuno, ngo ibibuno ngo ko bibamo amabyi, ngo bikundira iki? Uzongera kumbwira amagambo Hari nk'ariya. ikindi kivamo, ntubizi? Ngana ngahe? Iki? Oya, nabaraga. Magana okay. Yamaye nayikoze, ka gakobwa nyine nakabonye, ariko ibintu byo kunyeshwa ubuceri buke ntabwo mbishaka. Kwesha ubuceri bukeye. Ubundi se wabivuye? Umva, banza wumve, eh? Wabivuyemo, ibintu urimo urabona ari ibi umaze kwigira neza ruhoro. None ngo iki akuzina nawe usigaye uvuga amagambo nk'ayo ngayo? Buriya uzi ko nawe nagura akana keza ku buryo ejo nshobora guporofita, nabona biriya ibyo unzanira mbihaze kandi nkahita nkwataka nawe ntacyo. Akana ufite karamecuka se? Nizeye ko kamecuka fresh. Ibintu byo kunza uwo wanzaniye ejo bundi zamushizemo ba bose. Nawe wisetsa kuko uri kunyinira comedy. Ba bose barakubise zashizemo burundu. Iki? Niyo mpamvu. Nazanye akandi nyine, ariko ko kameze neza nyine. Araryoshye. Ndamwizeye. Uramwizeye? Ndamwizeye. Noneho rero sasa umugore wanjye ndamukwepa gute kugira ngo ubu ntawe uhari? Ndamusigarana umugore wamureka. Banza nyine wumve bya bindi by'abagore, njye ndabazi, ibintu byo kuzajya mujya kuganira mukatuganiraho abagabo, mugatangira kwibeshya ukabivuga. Yumva nkubwire, tuzahita duserera. Nyine nawe bigabane. Kandi urabizi Ubireke. Ndaguha ngahe? Nako ibicaye ntabwo tujya tunaniramo. Oya, nongeye kunyeshwa twatonze urongera turaniduki. Nahise nkubaza nywa make bitewe n'uwo wanzaniye. Njye iyo mbonye abishye, iyo mugezeho. Niba duke, nanjye nzana icyajogotse. Ubutaha uzanzaniye ikirwaye imitezi. Niba make. Ninkuha make. Oya, noneho njye ibyo ukuntu bimeze, uwo wazanye ubonye akwiye angahe? Urabizi nkunda ibibuno. Ese urabibonera inyuma cyangwa urabibona mwagezeyo? Ah, njye nkunda ibibuno, warabibonye. Eh, natwe turayafite. Ibyo biriya bintu, ejo bundi, buriya ejo bundi wambwiye nabi, nkubwiye ngo nkunda ibibuno, ngo ibibuno ngo ko bibamo amabyi, ngo bikundira iki? Uzongera kumbwira amagambo nk'ariya. Hari ikindi kivamo, ntubizi? Umva nkubwire, utazibeshya ngo wongere kumbwira amagambo nk'ariya, kubera ko ariya magambo njyewe arambabaza. Icya mbere, uzi iyo uri gukubita ku mabuno. Cyari wawe atakumva, ujya uvuga gake ariko. Anyumvamo iki? Anyumvamo iki? Wumva nkubwire, ni inzobe se cyangwa ni imibiri yombi? Ni akayobe. Ni akayobe. Karavanze nyine. Aravanze. Ndakeka ubundi ibyo nkunda byose wowe kako nawe nzakurangira umugabo, sibyo? Iminsi mike wowe ntabwo. Kandi nyatsi nkamwe ariko. Nyatsi? Njye wabonye ndi inyatsi? Nta kindi. Mba nshaka imyanda se, ntabwo ari wowe uyinzanira. Ni uko ariyo mafaranga uba ufite, ongera amafaranga nkuzanira abarinzi. Okay, oya, ibyo wibitindaho, sibyo? Ariko njye ntukanyite inyatsi. Wowe wabonye ko ndi umugabo mwiza, ngira n'amagambo meza y'urukundo kwako ako rimwe nzagukunda urebe ntabwo cyangwa umbona gute. Ese ubwo wampa iki wowe? Naguhimba ibintu nk'izo mpa abandi. So, nari mvuze amagambo adahesheje Imana icyubahiro. Ara yaratubwiye ngo ntimuzacumure. Nuko shehe we, abashehe we mwigize ibiki? Zana amafaranga ashaka ukura ibya. Anangahe? Inkura ibya. Ikuraho. Nangahe? Musore, ndabanza muzane mu twumvikane bitewe n'uko waba umubonye. Ituro tame, noneho nawe ndakwishyura ku ituro, sawa? Oya. Ndaguhangaye rero kuba wamunzanye. Uranyishyurira fesi. Nangahe? N'amabuno. Nangahe ni ngwishyura nyine we kuba wamunzanye? Abanza umurebe mite nkuca amafaranga. Genda umuzane, genda Muri umuzane. wawe se ndamukwerekera ahangaha, shere wawe bari kubarira. We genda umuzane ntare, we genda, iminota igaho ubu ngezeho. Uyu munsi ngomba kurya akana, nakumva ko atampagije nkajya no kurenzaho nyine. Kagira inkuru rero. Mva nkubwire, baby, noneho chéri yakwemeye. Rahira. Mva nkubwire nyine, nawe ni ukugenda ukamwereka uwo uri we, sibyo? Ubundi ibindi byose twabivuganye. Afite ibiceri se? Ibiceri ni nk'ikivu kuri we. Ahubwo niwitwara neza natwe akaburi akatugurira, urumva? Kandi ari chéri nyine, nawe uramaye komisiyo. Gusa wowe ninumva uwo mushehe abikora neza, nta kintu uri bumburane, ariko araba atameze nka wa wundi wa cya gihe. Kagende nyine, nawe urabyumva. Ameze neza. Ameze neza, afite amafaranga. Si wumva? Ubundi ni wowe wanjye. Uwo mushehe ngiye kugenda, si umbwiye ko afite ibiceri? Kaburetse kujyana namwemeze, n'inzoga yanjye ndayijyana. Tugende umunyereke. Ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka. Ejo bundi nzanira umuginga. Mu muginga ninkora ku kibuno nsanga ni cya kindi bagura. Burya abakobwa bajya. Manu, mfashe irya none umugore wanjye yagiye, ntaze kumbangamira, ariko nanone ntiyongeye kunzanira igikobwa nkoraho mwumva amabuno. Pfu! Ah, Shehe namuzanye. Ubu bimeze bite? Nizere ko mwabyumvikanye. Si nguyu? Hagarara kureba neza. Oya, namubonye, arapakinze neza, aruzuye. Egera hano umubwire, egera hano utazahagarara, ariko ushaka guhagarara hano mu muhanda, bya edi byose biba binyuraho bimubone kandi uva mu Banza ume, arapakinze neza, nta kibazo. Nangahe? Nakubajije ngo nangahe? Uko apakinze hituma bitewe n'uko umbwiye ngo arapakinze. Amafaranga katari icyabuze, kandi njye ninjye nkuha amafaranga ajya kugirira akamaro. Biriya bintu wowe wizanisha ntabwo mbyemera njye. Ibintu byo kuzajya wifata uzana hano cyangwa sha nawe uyaguramo abagabo. Hari n'igihe nkeka ko uyaguramo abagabo. Amafaranga ajya kugirira akamaro. Ngo ndaguha angahe? Okay, ngana angahe? Iki? Oya, nabaraga. 100, okay, nibyo. Ako ataza kunca menshi nawe. Ntuce. Oya, muravugana, uzi njyewe ko ari banza ugire. menshi, ukatugenda kuko none se ko Musigare mubivuga. Ntugire ikibazo, nta muntu tujya tunanirana. Okay, n'ubuntu burakora. Shyira. Ndetse kuri na shehe twanavugana, ariko nta n'ibindi. Shehe, shyiramo umubare w'ibanga wawe. Okay. Amafaranga yawe wayabonye? Ko kamwereke message rero. Wabibonye? Merci, shehe. Sawa, ubwo ibindi turaza kudiringa, reka mbanze njye Nta rero, turavugana. Akazi keza nyine. Sawa. Ngaho mbwira rero, nangahe wowe? Ibintu byo ntuze kunca menshi, kuko nuzana ibintu by'ubwoba nkanjye ndatikira. Nta kibazo wowe na shehe nabirenze, ahubwo wowe urambwira ndabona ndoranye nangahe, urabona nkiriye angahe bitewe n'uko wambonye. Ngenera noneho, ngenera wowe. Ubu nta mpamvu yo kuganira ntinda ku bintu njyewe, ni ibintu vana vana nimba ndibugire wowe winjira nkuzi urongore vuba. Yego, abanyarwanda babaye bati kunyamwisohoreshwa abantu nuko mo cyangwa sha mwaneka guhana cya gikorwa kibivuze, ariko abivuze nako reka nahita nazamukuramo nyaba. You be mumu. I don't want peace. I want problems always. God have. Don't run. Ngaho mbwira rero sasa, ubyumvishe gute? Nizere ko utazagenda unsebye. Mana we, shehe we, ni kuri ukora se? Mana yanjye, cyakora cyo nizere ko unyuzwe pe, uranyuzwe? Oya, kunyurwa ndanyuzwe pe, ndanyuzwe. Ahubwo nawe numvishe uryoshye, numva ari kuri muri. Mbabarira basi, ngende utarambwira ngo twongere. Ukeka ko ari amafaranga uhaye bihuriyemo se? None se ubu koko turongera? Turongera nyine. Oya pe, mbabarira we, uzi ko nariya numvaga nayagusubiza? Mana yanjye, cyakora uranyemeje no mubona ahuye nabo bose, wowe nagusanze. Ngaho ushitaha rero, husha igenda niba ari ibyo ngibyo. Mbega shehe, shehe arankoze we, mbega shehe we. Ubu buriya ngo yanzaniye umuntu ngize rimwe, none ndebera ngo ahise yemera. Nzi ngo ngiye narinje gufata pause ngo nongere. Sawa sha.